Prince Mutera ku biganiro byacu bya buri munsi kuri YouTube abatwandikira kuri Instagram haruca noneho inbox kuri telefone yawe akubwira ati vraiment agakora comment kuwenda ku kintu naganiriyeho cyangwa akatubwira ati ndabakunda TBT ukunda umuhungu yanamuspendingaho amafaranga abaye ayafite by hanze imyaka irenze icumi bimwe mu byo tuba twiratana mu bazungu cyangwa abanyamahanga dukorana haba harimo n'umuco wacu even though ku mugani abantu bari bize ariko n'ukuri ntidutikinye ubupfura reka nongere kuguha ikaze wowe ukurikiye TBT Rwanda aho uri hose hagiye hatandukanye mu bice bitandukanye urimo nizera ko umeze neza cyane ni njyewe Claire ndetse na mugenzi wanjye Juliet Mutamba mutameze neza ndagushimira rero twizera ko aho uri ukomeje kumererwa neza ubaye turakora subscribe please waturemera ugakanda kuri subscribe ukandaho inshuro yonyine rudori ubundi ukaba uturemeye ukagukana no kuri iriya nzogera hari abantu ariko bajya bavuga ngo inzogera iraba disturbing ati mbona ama notification yuko biba byiza uyikanzeho kanze ku nzogera izo watakuse ko zizi ukihanga cyane ahubwo zitaraje urababara so byaba byiza rero ukanze kuri iyo nzogera kugira ngo buri kiganiro cyose kikigeraho tukibona ku gihe ibiganiro ku gihe kera rero uyu munsi nanone dufite ikintu tugiye kuganira ariko noneho ntabwo bisanzwe ntabwo bisanzwe cyane ko ari n'ibintu byiza ari ibintu hari ama message mugenda mutwandikira hari comments mutera ku biganiro byacu bya buri munsi kuri YouTube abatwandikira kuri Instagram haruca noneho inbox kuri telefone yawe akubwira ati vraiment agakora comment kuwenda ku kintu naganiriyeho cyangwa akatubwira ati ndabakunda TBT uyu munsi rero turaza kugenda ducishamo amaso kuri izo message zose zigiye zitandukanye nubwo ushobora kureba ikiganiro ugasanga iyawe ntabwo wenda tuyivuze bizagenda biza gakeye yes, ni abantu benshi bajya badusaba cyane cyane abantu bari ibwota amasimbi ibwota muri diaspora cyane cyane bavuze ati mugiye natwe muduheza agaciro tubona yuko basi n'amakomenti twabahaye byibura yabagezeho rero tuvuga ngo reka tujye dukora ikiganiro wenda nka rimwe mu kiganiro cya comment review aho tujya tureba comments zanyu zimwe na zimwe ntabwo zose twazigira ariko inyinshi hari zo ziri kuri YouTube hari comment zo bavuga ati wawe ukavuga vraiment uyu muntu yafashe umwanya yumva ikiganiro kirarangiza urumva abona gutera comments rero ni muri rwego kugira ngo tuganire hari abantu bateye comments ku biganiro kuva wenda nk'i topic wa mugani akantu yavuze reka tukavugeho n'abantu bakumve ikindi hari n'ama voice notes uyu munsi ntabwo turi buya playing ariko niba wifuza kujya uduhereza igitekerezo mu ijwi nubwo benshi baba badakunda ko tuvuga amazina yabo ariko wavuga nacyo wagitanga amanimero yacu aba ariho noneho nawe umunsi wa comments review tukaba twayipeyinga bitewe n'ibitekerezo watanze kere gato tunyaruka cyane turebe ama comments hari ikiganiro twakoze ejo bundi twatumiye kunoza evangelist Daniel Elonga avutuzwa ku bintu by'imiryango yavuze ibintu biteye ubwoba ariko nta nubwo nzi n'impamvu natemo kuna kino kiganiro guys wake up ubundi byagenze gute kuki natemo kukireba simbizi nacyo vuze nta nubwo icyo cyonyine ni nk'ibiganiro nka bingahe bimaze iminsi bicaho sinzi abantu abantu bagiye ubu twongere TBT ubu koko twongere tutabaze tutabaze kandi muhari no murabizi twege abantu badukurikirana tuvaga nka famiye sibyo ntabwo ari ibyo kuvugisha kugira ngo oya murabizi rero niba ikibazo cyavutse turababwira kuki bimeze bite ikiganiro rero hari umutwabi yavuga ukuntu famiye yamwanze bakamukubitisha inkuba bakamuroga bakarara mu biti bakamushyira mu mazi ibintu byane bwo byo kunamuteka murebe iki kiganiro urebe iki kiganiro kiri kuri TBT Rwanda cyo mu pasta kiri na vuba aha ngaha ariko ntuzo titre yacyo yitwa gutera
nyine twavugaga ku bijyo yakorewe bamukubitishije inkuba uretukibona ugende mavuga bamurozi kuvuga nk'imbwa gaje rero hari umuntu witwa kubera hano ndavuga amazina ko n'undi yabari kuri YouTube yitwa turi bamwe ari tugusuza cyane itegeze cyane twarakibonye nawe yatani nk'ubuhamya yaduhaye mo gake ariko mwihangane kuko ibureme gusa ndi umusomyi mwiza nibugira ikibazo yavuze turi bamwe ari aho uri hose twagusuhuje ngo ibyo byambayeho rwose imiryango iranyanga kugezaho n'umwana twiganye abajije amakuru yanjye ngo nibandeke ngo narasaze nzira ko ngo nashatse umufasha wo mu Burundi icyo kimbere cyaha kugeza naho bahungutse basiga muri Tanzania icyo gihe hari muri 1999 simkubeshye nayishiraga nkibaza ntese umuntu arashobora kuvukana n'abantu nk'aba koko ubwo rero nibwo twakunye Tanzania birangira abazungu baje gushaka impunzi z'abarundi ngo bazijyane muri Amerika nuko natwe twabaye muri abo sibwo ngeze Amerika ubwo ntangira kubashakisha noneho ndababona ariko urumva imyaka imaze imyaka nari imaze ntazi amakuru yabo kandi bo baransize muri Tanzania ariko badashobora kuntekereza ubwo rero muri 2017 nageze mu gihugu ngenda niho batandukanye kandi yaragiye ngo ndagenda nsanga aba barashatse abagore ngo baratandukanye ngo kandi bari abanyarwanda n'iwabo kandi baramuzize ko yashatse umunyamahanga ngo yansize Tanzania akagenda atansezeye namusanze mu buzima biteye ikiniga ni ukuri isi uwashaka yakundana kuko nicyo gisubizo cya byose nk'ubu buri gihe saa sita z'ijoro aba yamaze kumbaza ngo mwaramutse mute ngahita ntekereza koko ubundi iyo myaka yose tekereza kuva muri 1999 kugeza 2011 kuko niho bamenye ko nagiye muri Amerika ariko naje mu gihugu 2017 none se ntibaryaga bakaryama batazi ko ndiho ukibaza urwo rukundo bafite ubu bafite barukuye hehe ikindi abanyarwanda tuzi ko ari twe tugira ubwenge kandi ntabwo bafite twishwe n'ubwibone kuko yagukorera inabi ntatekereze ko mu ijuru hari Imana itarenganya abayo kandi iguhindura amateka mu gihe cyayo ishakiye cyonyine yitwa Ari yitwa ariko ibyo bimeze n'ubundi nk'ibyo pasta yatubwiye n'ubundi yatubwiye ko nawe ubungubu bamugarukiye bamubaze ariko oke tuvugishije ukuri wenda ni nga topic nanone ubundi urukundo uko bijyaho rushaka kuki abantu barebuzwa ibintu bidafite gahunda umuntu nimba ari umurundi nimba ari umunyarwanda urukundo rureba ibihugu ko twese kuko nta muntu nigeze ahitamo igihugu avukiramo ubu si uvuga ugasanga ukisanga muri Madagascar cyangwa ukisanga muri Nigeria ariko umunyanigeria ni urugero ngenekereza kuko nta muntu uhitamo ahavukira nta n'ugomba guhitiramo undi w'abazabana kuko niba urukundo rwamekeje kuri uwo muntu adahuje igihugu ni uko nyine ari wakunze kuko hari abanyarwanda benshi bajyaho muca imbere bose akabona wabi ariko utekereza famiye niyo ya mbere yakabaye igushyigikira hanyuma akaba ari bo ba mbere ahubwo bakwanga abaza kugafata ageze muri Amerika ntitukiryama mumeze mute ese mwana wacu mutanze reka dukomeze comment zo ni nyinshi cyane turajya twihuta hari ikindi kiganiro twigeze gukora vuba hanabwo twavugaga ku bintu bijyanye ngo ni topic wanzu ni dushareza kwibuka tuvuga kuba ngo umukobwa uspending aho umuhungu amafaranga ashobora kuba akuze cyangwa ari mwiza cyangwa wishuje ibyo bintu byose ari mubi ari mubisore rero hano hari umuvandimwe witwa Christine uyu mukobwa noneho ibyiza yitwa Christine Ishimwe ni kuri comments zo kuri YouTube yaragize ati erega abakobwa batoya ayo mafaranga kenshi ntayo baba bafite ubwo yari kuri yasije kuvuga ngo ashyigikiye ko abakuru aribo bayaspending ati abakobwa batoya ayo mafaranga kenshi ntayo baba bafite aho abakuru naho abakuru nibo baba bayafite gusa ku bwiza byo ntago mbyemeye kuko umukobwa wese ukunda umuhungu yanamuspendingaho amafaranga abaye ayafite bills zo ni abahungu bagomba kuzishyura uri kumva iracyakomeza ni ndende ati cyane kuko mu Rwanda dufite uburyo ibintu bimezemo ariko aya muspendingaho mu bindi nk'amagifti gusa nyine nk'uko mwabivuze abahungu nabo iyo baspendinzeho iyo babaspendinzeho batangira gukeka ko wenda wa mukobwa akura amafaranga mu zindi nzira mbi
tubyumve neza nokuvuga ngo umukobwa nako mu Rwanda iyo umuhungu umuspendinze amafaranga aje ko yakura muzihinzira ariko tujye tubijambi cyangwa ko atari we wenyi atari we wenyi nufite rikumva rimwe na rimwe ko unamuciti tima urumva levi ibintu bigezeho ariko aho hantu hari iki subiza ko abakobwa benshi bagenda bakagura ibigabo bikuru amafaranga bayakuye akaba baza kugusubiza urumva nyine mese ati rero muri make niko biremye muri natire y'abagabo they don't feel good when they are not the one providing for their women no but those men baheruka kubwana rwabukiri ndamutsinga abagabo batifuza ko baspendingaho sha baheruka ariko ntago yahise avuga ati ariko ntago bivuze ko guspendinga amafaranga ku muhungu bigomba guterwa nuko uri mubi cyangwa uri mwiza uri mwiza ariko ubukuru ariko tugaruke kuri iki kintu cyo kumva ngo kuba umukobwa yaguspendinga uri umusore umucitinga cyangwa uyakura ku bindi bigabo nawe niko ubyumva oya ntabwo ari cyane ariko urebye inshuro nyinshi niko bigenda abakobwa bakunda guhereza abahungu amafaranga kereka umukobwa ushaka kubaka urumva nyine yumva agejeje igihe kandi abona nta kundi kuntu agomba kubigenza akamukunda kurusha ubushobozi ariko bimwe bisanzwe bamukundana umukobwa ariho rukwira amafaranga mama yakeza amafaranga tukiri no kuri iyo nshuro nyinshi ari ntabwo ari buri gihe inshuro nyinshi abafite nk'igisaza avuga ati hereza yamuhereza ibihumbi ijana kuvuga ati ariko nyinshi abagukunda I know right ari no ngira ngo tukiri kuri iyo topic witwa ngo mane amazina ni nyamprogram singana bimwihangane ngo yitwa Joseph Mboni nimba ari Mboni ati umukobwa kumushyiraho ibintu byinshi ubusa n'uri kumwamamaza kuko guha n'umutima yitwa Joseph ati umukobwa uri kumushyiraho ibintu byinshi gusa nk'uri kumwamamaza kuko ahita agaragara cyane n'abandi batipe bakomeye mu mitungo bagatangira bakamubona bafite bafite amamodoka bafite inzu mbese kandi ari wowe wakoresheje utwawe umushyira ku myaka gisi ni ukuvuga ngo hanze aha hari abatipe batajya basipendinga ku bakobwa babo kugira ngo batagaragara bakabatwara yitwa nde yitwa Joseph Joseph ndagusuhuje imana ikumbere umugisha aho wicaye uzi icyo kwereka kubwira ikintu kibabaje uzi ko hari n'abagabo batekereza gutyo ku mugore babana mu rugo mu nzu akagurira igitenge cyiza nyemwa acyambare ashyiremo ariya mabuno unoza ishema ry'umugabo ari umugore we asa iyo umugore wawe agenda mu nzira asa neza nawe nicyo ishema ryawe ari abagabo bafite gahunda y'ikintu cyitwa gufuha muri bo ku buryo uko byagenda kose amekigasho aho bashobora kugutupiza kugira ngo ukunde niba umusatsi ukubera ati ogoshe barahari nshinze umugore wogoshe urangiye ukira nzi umugore wogoshe ati ogoshe uwo musatsi simba ariki se ntabwo mbishaka cyangwa se umusatsi mwiza ashakumana ibyo bintu ngo by'ibisuko ngo biki nyine umutipe umugabo atajya kwitwaza amadepansi urwanda ati se ko nanjye nawikoreshereza wababariye nk'umusatsi wanjye ntago mushaka Jesus Christ kaje ntabwo ari sawa n'abatipe sinzi ok comment muze gutera comment namwe bazajya batubwira uko bari kubyumva kwereka uburyo wakanga kuvuga ufite ubushobozi niwe na girlfriend wawe rega kuba watinga ko ya girlfriend wawe abaye nta bushobozi ufite ntabwo ari ikibazo ntimuzana twumve kandi noneho ikibabaje jo ugasanga nta mutekinze keya ntihagire umutekinga keya birabikira uraza gufuha what is that Joseph ariko ku rundi ruhande hari abakobwa nabo umuntu amatsa yigisha icyuya amaze kumushyira ngo ku myaka nta hantu mu gihuriye kandi mu mafaranga ye hari izindi ufite ndakeza ifite hari n'ikindi kiganiro ejo bundi twakoranye na Tijala Kabendera twavugaga kuri wa mugongo ku miryango y'iki gihe aho usanga abagabo akenshi bibagirwa inshingano urakivuga twagendeye kuri wa mugore wakomerekeje imyanya myibarukiro y'umugabo we uyu hari undi ni umukobwa niba ari umukobwa niba ari umuntu wa simbizi yitwa Lydia
yaravuze ati ibyo nukuri pe abagabo b'abanyarwanda basigaye man ndabivuga uko byanditse ubanje kwisegura imbaga bagiye kumva kujya wataze kugira ngo ndabishyizemo inoze ati nuko ibyo nukuri pe abagabo b'abanyarwanda basigaye ari ibinebwe bitagira uko bisa ese basa tagize ibigabo n'ubundi kuvanga abagabo ibigabo by'ibinyarwanda bisigaye ari arangije aravuga bitagira uko bisa arangije aravuga ati excuse my kinyarwanda yes you are excused ubundi gusa bakomenta ati nigeze kubibona and I swear ko nta mugabo w'umunyarwanda nahakazi uretse abagore Randy's women are so hard working, wallahi. You're excused. Nta shobora kumuhakazi. Kubera iki n'abanebwe. Ubwo sinibaza maybe ko yarashingiye hariya nyine Tijara yari amaze kuvuga kuko yavuze ngo ashingiye ku byo Tijara yavuze. Kuko Tijara yatubwiye ati muri iki gihe abagabo banze kubanza inshingano. Cyane cyane mu byaro. Ati umugore arabyuka akajya guhinga ayazanye umugabo akajya kuyahereza akajya kuyanywera sinamugoreka kugira ngo wakubwire ngo meza agakora turi abana beza ariko imana baza yaturenye ku wa mbere itari yaro kuko umutima yaduhaye excuse my friend umusore warayi imaze kuba yarafashe umwanzuro niba afite kampani wenda ntabwo tubizi ariko si nshobora guhereza umugabo w'umunyarwanda ariko nyenzi kampani idakora mu munyarwanda idakora mu magambo ikora mu bagore gusa n'abakobwa kandi si ibintu bya gender no kampani uzi si no na nayivuga ni uko batanyishyura ni ukuvuga ngo impamvu we aravuga abatipe cyangwa ni ibintu by'amafaranga kuko ari amafaranga cyane bakunze kuba abajura kandi yanakwiba akamurinda ibirengera urumva yarashyiramo abagore kubera abagore dutinya urumva n'uwakwiba ni umwe ku ijana si bose maze ariko nabyo umuntu afite aza dusobanure neza tubwire ibyashingiyeho wagendera kuko ni ubunebwe gusa cyangwa harimo ubunebwe cyangwa ikibazo gikomeye ese ntabanebwe bigeze kuri iyo level dukomeze amakomenti yo kuko ni menshi hari n'uwagize kuri ya kiganiro twakoranye bivuga ngo nkubaza ngo washakana n'umugabo age is just a number navuze ngo umugabo aruta umugore imyaka icumi ni sawa iyo ukunze uwo mungana ibyo mwanga biza mushaje urumva yitwa Lam Roberts imagine at 6 years old umugabo aba akiri muto umugore ari umukecuru nyine nuko mbyumva at 6 years 60 aha 60 umugabo aba akiri muto umugore yabaye umukecuru nuko aho ni kuri abandi bashakanye bangana cyangwa atari imyaka kuko nibyo ku ruhande rumwe ubu abagore dusaza mbere noneho bikaba akarusho iyo nta gafaranga ufite umva urasaza umugabo agakubana umwana muto agasiga avuga ati nyagasani mwajya munagera mu nzira akavuga ngo mukecuru nditsinze se utabwiye ko bisinze ko dutsinze ariko iyo abantu bashakiye akora byo ariko imyaka icumi na none kamwe nibagiwe nasi imyaka icumi n'imwe umugore uhita uya mugabo uruta imugore imyaka icumi nibyo sawa nibyo sawa nyine ni ntacyo bitwaye nyine nibyo sawa at least aho kuyagusha kene uri wenda tubwe tari umukobwa uri 33 n'umuhungu w'ubuzima ubyumva nawe ariko urumva 320 anyway it's just number reka dukomeze iyi ni kuri cya kiganiro noneho cyari cyabaye reba ndende banatubwiye ngo ntabwo topic bamwe twayumvishe cyo kintu cya diplome cyo kuvuga ngo ese wa iyo mutandukanye mwagira mwagabana amafaranga mwatakaje ku muntu umwe mu partenaire umwe wize mugiye mu bantu uyu nguyu yitwa Steve Shema aragira ati erega iyo diplome muri kuvuga kuba wenda yaranditswe kuri umwe cyangwa yarize ku mutungo w'urugo ni nk'uko hari igihe mugura ikibanza bakandikaho umwe cyangwa ukamugurira wanditse wishimye utaza gukubitwa na tanda sitopu
Okay, kugeza kuri iyo ngingo. Muri kumwe. Turi kumwe. Ati cyangwa mukagura ikibanza bakandikaho umwe cyangwa ukamugurira imodoka bakanayimwandikaho wenyine. Ariko iyo mugiye kugabana byose murabi pasura. Ni kwa mbyumva mwakoze TBT Rwanda turabakunda. Turacyari kubaza cyane. Nukuvuga ngo we ari kuvuga ko ashyigikiye kuba mwagabana diplome cyangwa amafaranga nyine wiyashyize nabi wiyanditse diplome nyine nibyo amafaranga bagutanzeho wiga ko n'amafaranga yari rwakoresheje mugomba kuyagabana nayo ikibazo rero ntabwo mwumvishe wa mugani w'abantu noneho narushyigikije ngo hahirwa Joseph banza ranamuzi yazati umva njyewe ndumva namureka rwose hamwe ariko twajya gusezerana nako tugasezerana ko nabona akazi tuzajya tugabana umushahara nibyo kuko yaramwishyuriye nabona akazi ni yes yes wow erega isi yarahindutse kreye ntabwo ubona ko ivyo yahindutse tugomba kugendana nayo nta bintu byo kwigira abana niba umuntu ntampo yakweretse worajya kumwereka izindi imagine anyway hano ni kuri WhatsApp gusaho ntabwo ndi buvuge ba nyirazo kuko ntabwo bigeze bameza uburenganzira ngo hari topic nabonye uvuga gato ukuntu abantu batakiramukanya by hanze imyaka irenze icumi bimwe mu byo tuba twiratana mu bazungu cyangwa abanyamahanga dukorana haba harimo n'umuco wacu even though ku mugani abantu bari bize ariko n'ukuri ntidutikinye ubupfura mubishoboye muzongere muvuge kuri ya topic myself I'm a mom of two little angels. Bagerageza kubigisha iteka kuramukanya nubwo akenshi hano hari ubwo usuhuza umuntu hanagusubiza ariko mbabwira ko batabireka none numvishe uvuga ko naho ngaho byatangiye my heart was broken. Oh arumva ko ni na byiza gerageza kuba kwitura akabwira ati mujye musuhuza ibaze ariko oye imagine nyine hanze nyine ngiye kukubwira gahubwo n'umuco wako niba hanze niko bameza ariko mu Rwanda turabizi kuva na kera iyo uciye ku muntu mwiriwe mwaramutse muraho noneho we urumva ikibazo yari azi yuko biba hanze gusa mu bintu yiratanaga mu bandi yavuga ati wacu uwo muco wari warasuhuzanya none yumvishe ngo inahana bishoye byarakomeye niko byarakaze byarakaze ntabwo abana cyo ko rukomeze batoza umuco which is good hari abantu babibona bahanze frame bagerageza kwisha abana kuvuga ikinyarwanda nyine imico yo mu Rwanda byibura bakamenya aho bakomoka ubwo ni umwe nawe turamusuhuje ubwo niyumva ikiganiro nabaza ahita yimenya yes dukomeje hari indi topic wenda tunava kuri YouTube gato hari ikiganiro nanone twakoze tuvuga ku ese wakiyahura kubera umuntu ukunda hano hari umuvandimwe yaravuze ati sha yitwa Estelle Estelle aragenda twisuzi abakinyarwanda yanditseho ngo Estelle M urumva ati umva sha disi hari abantu bagira imitima yoroshye ku buryo iyo uwukunda iyo akunda utamukunda nkuko abishaka bimubabaza cyane uburyo yumva no kubaho ntacyo bimumariye hari n'abandi bafite imitima ikomeye nkibuye wamwanga akakureka akagenda rwose akumva ubuzima bugomba ugukomeza ndumva ndakeka yarashakaga kuvuga ko hari ibishobora kwanga bikamuviramo no kuba yakiyahura ntekereza yuko nubwo waba ufite umutima ukomeye nk'uwiye guti ntabwo umuntu yakwanga wamukundaga by'ukuri ngo ntubabare ariko urababara ariko bikarangira pisi ku buryo ugeraho kwiyahura noneho reka kugira ngo ubyemere neza uyu yitwa Mahirwe Mporanyi yahise avuga ngo point of collection ngo I just had one who almost killed himself because I said no to him donc yaramukatiye yamuteye indobo ayobokeye kwiyahura urumva ko bibaho hari n'undi watubwiye ngo impamvu muvuga ibyo ni uko nta muntu wo muri famiye wanyu wiyahuye ndamusuhuza anyway reka rero mbabwize ukuri abantu nyine tuba dufite imitima itandukanye ariko please ntabwo ibintu twajyaga ngo dushishikarize abantu nta rwego na rumwe ndacyabisubiramo umuntu agomba kugeraho kumva ko agomba kubura ubuzima bwe kuko twagiye twumva amateka abantu benshi
ndetse nibyo abantu bajye bamfubye ukabura ababyeyi bayicyarimwe umunsi ukabura komeza nyuma ukaba successful rero umuntu ashobora kukwanga kubera yuko nyine ntabwo ari we wawe rwose niwe wari ufite gahunda yo kwiyahura nyamureka agarukiraho niba n'umugozi wari wawumanitse ihangane manura be kubwira ngo abantu ngo imitima ya rwose oya yes undi yatubwiye kuri adjust numbers agile numbers gusa twese tugomba kubahana tukabwizanya ukuri ikindi we should not expose material things over love. Love is something tangible but these days it's translated into tangible things, material things. Whatever is put a cyane ashobora kugufata nk'umwana igihe cyose wamwigaragarije leave other factors constant. And with the economy that is so much. Other factors remain constant. Nye ntabwo twakabaye dushyira imbere imitungo kurushaho ariko ushobora gukunda umuntu akuruta ariko agufata ngo nk'umwana bitewe nk'uko wamwigaragaje nk'umwana aha ku rundi ruhande si kari ikintu utahindura kere mbese wakikuza kandi si cyo gihe cyawe niba uri mu gihe cy'imyaka makumyabiri niba ukundana n'umusore w'imyaka mirongo itanu ugerageza at least ko ufite imyaka makumyabiri gerageza wikomporute nk'imyaka mirongo itatu dore se ubwo byashoboka nyine ni hahandi uba ugiye gusimbuka stage y'ubuzima azahura n'iki hedodaje excuse our french ok twagiye tukiri aho kuri whatsapp na hari undi muvandimwe wadusuhuje atubwira ngo aba south africa ntabwo ndi kuvuga amazina ati muraho neza turabareba cyane njyewe ndabareba simbizi niba n'abandi babareba ariko bariya bakobwa ubwo nawe yavugaga kuri kiriya cy'abantu biyahura kubera babanze ati bariya bakobwa biyahura kubera abasore babanze abo bakobwa muzajya mwumva ibyo ndi gusoma nibyo banditse hano ntabwo ari ingiro kukintu ati abo bakobwa mbafata nk'ibigoryi bajye bareka kwiyahura ibyo ni nk'ubusazi nk'uko mubivuze rero ntibiyahure kubera gukunda ntabwo biyahura kubera gukunda ahubwo ni ukubera uburyo baba barirase baritwaye bya high class ukuriho kwetepeta dukomeze bakirata ku nshuti zabo no ku mafamiliye yabo abasore rero bamara babanga bakamwara bati reka twiyahure otherwise ntituzabona aho tuzajya tunyura none se niba utukunda umuntu kurusha uko wikunda ni akabazo umuntu wakwiyahura ntabwo yikunda bikaba birarangiye none se nzi hari ibindi ntabasha gusoma aya se bagati abiyahura nta musosi rero agira inama n'abantu bakiri batoya ati nkamwe mukiri batoya rero muramenye gukunda ijana ku ijana mujye mukunda ariko musigaze byibura 20% kuko ugomba guteganya ko habaho disappointment ni ku isi tubayeho imeze mukomere kuraje ariko se ibi bintu abantu baba bavuga ngo iyo umuntu agiye gukunda njyewe maze kugivana ahantu nk'iyo ari n'abantu bagiye bagiye gusigaza 20% wowe si 20 buzaba mu bwati rero mujya gukunda ntuzimareyo cyane uzazigame mabigenza gute kugira ngo umenye ko wizigame ahubwo tazi nanjye ubwo njya kukubaza umenya ni ukuvuga ngo niba wari supposed kumuha ka gifu turaga tuba ya reka nkarebe mbese ubigenza ute ni ukuri hatagira umuntu yumva nabi ntabwo mbizi njye nzi ko iyo umuntu akunze undi nyine uramukunda n'umutima wawe wose ariko iyo mutandukanye ntabwo bivuga yuko niba wamukundaga rero uzi ikintu gituma abantu benshi batishima pe ntabwo tubaho muri twese no muri fiyuca ntituzahabe sinzi niba ubyo byinshi ni abantu benshi ntabwo tubaho muri furizanti sibyo kandi na fiyuca ntituzayibona ukuvuga ngo ukunda n'umuntu sibyo
mukunda na muri cyo gihe ntabwo urimo gufeelinga love sibyo kubera ko urateganya ko ejo ashobora kujya guhinduka n'igihe gitubonye cyo kwishima ntukishimire kandi n'ejo n'ubundi ugasanga okay imana kubije cyane imana natwanye nabwo ntibishime abantu rero ntajya cyo kwishima gihari akenshi abantu benshi usanga tuba muri past cyane aho mu byashize abamemuke kandi abantu bamemuke ntabwo ari ngombwa babana ntabwo ari bakundana agahora muri ibyo ugasanga ni nayo mpamvu relationship z'iki gihe ntabwo ziri strong kuko akavuga ati yunda ni nka runaka kandi abantu benshi benshi n'ugiye no gushaka ariko wakubwira umugabo ntuzamwiwe utewe se umugabo wawe uzihane Kati ikomereze wenda tusa n'abihutisha tugana no ku musozo hari ikindi kiganiro wenda kimaze iminsi cyo cyaraciyeho twavugaga ku bijyanye n'inkwano it was a bit tuvuga ese inkwano yavaho inkwano ikomeho bigende bite bari banyishe ndabasuje bari bose mwadutse Imana ibatera umugisha hano hari umubyeyi hari umuvandimwe hari umuntu ejo ndi nise ngo umubyeyi yarangiye kuko si ndego n'ibyo no we kibare cy'ababyeyi mu kiduharire Ni umubyeyi. Umva, hari itegeko rihari rishiraho inkwano cyangwa indongoranyo question mark ati niba arishimwe kuki utamuha gift y'ururabo cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyamushimisha bikaba amafaranga icyo kintu muzagikurikirane neza kuko hino ugaravuga muri Amerika ati nkino ibyo by'inkwano nta nibyo tuzi sure ko haravuze singo zibayo ntabwo mbizi abantu mutubereyeyo muze kutubwira iwanyu mugira ibintu by'inkwano barakwa bigenda ati ati aha ngaha turi ibyo bintu by'inkwano ntabyo tuzi ushobora gusanga nabyo hari abo bizitira iyo bakagombye guheraho biyubaka ariko kera inkwano ngo hari itegeko ry'inkwano ntaza kubyica ariko ndibuka ko byagezeho bikaba niyo mu 2015 je pense ko byari hafi aho ngaho ni itegeko rirahinduka itegeko ntabwo rirahinduka wakurikiza itegeko rero wajya ku Kensmith wow mugari niba arishimye kuki utamuha ka gift koroheje ntimujye mu biciro muza miliyoni ngo muciririkane nibyo ari kwibaza bari banyishe ikomereza kuri iyo ngingo kirabyibuka ariko hari n'abantu bagira twandikira comments by the way impamvu tutavuze amazina nuko nta burenganzira dufite ariko ubutaha ushobora kubona ufite comments kuri whatsapp ukavuga uti nta kibazo niyo mwavuze izina ryo cyangwa ntimurivuge ubaduye voice note ni iki ariko nyamuneka abantu bakwandikira ukibaza uyu muntu aracyari ibitekerezo byo biri hehe ntabwo navuga ibintu byinshi ariko cyane cyane abantu bari hanze twe tuyazi tuvuga ibintu byubaka abantu kandi ibintu basubiza inyuma mu mitagihe ntabwo ari byiza ubwo icyo nshatse kuvuga wenda harimo ababyumva tukiri naho ngaho wenda ngo nabuvuga n'ibintu wenda biterekeranye cyangwa ubona ashaka nko gusubiza umuntu inyuma ariko ntabwo twakirengagiza ko hari n'undi muntu ufata umwanya we wenda niyo ataba ari gukomantira ku gitekerezo mwatanze akakubwira ati turabakunda cyane mukomerezaho ibyo mukora turabikunda ntabwo ikiganiro cyanyu gishobora kuducika and I'm like wow ni byiza nticyabacika ariko muri ino minsi ubanza biri kubacika byabacitse sinzi mbona n'umwanya wo gushimira umuntu usore yitwa nde we hari umuntu uhora atangana comment kuri ku kiganiro cya Redemption guys ntabwo mwakishimiye kuki batakireba cyane ntabwo mushaka ko abana b'abanyarwanda impano zabo zigaragara kuki mutabireba cyane hari umuntu uhora atera comment avuga ndamwibuka you can't stop stars to shine ibintu nk'ibyo let them shine Nobody adds. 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 Nobody adds.
tunabwira abantu ngo ayi batajya bari bakira kiganiro challenge shine niba mutaragikunze mutubwire mubwire ati mubireke cyangwa se mwongere makakana ariko kutareho ikiganiro no kudatera na comment basi ngo uvuge uti harimo ikibazo nowe twebwe rero comments ntabwo tuzifata for granted ntabwo abantu baduhereza ibitekerezo tubifata for granted thank you ntabwo wamubonye ndikumureba muri comments ntabwo ibitekerezo turabisoma hari abo dushobora tukabisubiza hari abantu bakwandikira akavuga ngo ntabwo ujye usubiza nk'uko wabyumvise ibaze nko mu bitekerezo nka 200 dukuyemo ibingibi tuba dufite intoza nyinshi ariko ntabwo bisobanuye ko tuba tutazibonye kandi we really thank you yitwa Ngombadera I'm sorry your name ariko maybe ko is not Roman ariko wow thank you yitwa Ngombadera Benjamin yara akunda kuvuga ngo you can't keep stars from shining then let them shine and help them to shine further and better Benjamin thank you kuko buri kiganiro cyose abashyize yo comment ibaza umuntu nk'uwo ngo tumwibagiwe wow Claire ndumva twasoza iyi comment review zitandukanye mu cyumweru turebe ibitekerezo twabikusanyije byo mu cyumweru cyose hanyuma tubitangaze naho aje ushaka kuvuga ni meza shusi irahari watwandikira watanga voice note wajya kuri comment aho wacisha hose we are here for you thank you guys yeah thank you for watching ndongereza sinzi ukuntu byaje kugera nakoze cyane kubireba kandi wavuga niba ufite ikintu icyo ari cyo cyose ushobora kutubwira yaba ari voice note ntabwo tuzatubwa amazina utabishaka ariko unabishaka ko tuyavuga nta kibazo ushaka ko tuguhamagara kuri zoom tukaganira icyo ari cyo cyose wifuza tuzagikora ku bwawe yeritibiti rwanda comment review ciao